Ndagushuhuje kandi nguhaye ikaze wahisemo kubana natwe. Nk'uko mubimenyereye, tuba turi kuvuga ku nkuru ziba ziri guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, haba mu binyamakuru, ku maradiyo ndetse no ku ma YouTube. Kuri uyu munsi nta yindi nkuru mbazaniye usibye inkuru iri guca ibintu. Ni inkuru iri kwandikwa mu binyamakuru, iri kuvugwa ku maradiyo, ku ma YouTube, niyo nkuru ihari. Ni umugabo bita Baltazar Ebanga Ngonga. Uyu mugabo ni Umuguinea Equatorial. Ese kubera iki uyu mugabo ari kuvugwa mu binyamakuru? Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe. Nta kindi usabwa usibye gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze hano. Uyu mugabo Baltazar Ebanga Ngonga ni umukire muri kino gihugu. Usibye n'ibyo ngibyo byo kuba ari umukire, nuko ari umuntu ukomeye. Papa w'uyu mugabo muri iki gihugu afite imigabane mu makampani agiye atandukanye, kandi ikindi ukwiye kumenya ni uko papa w'uyu mugabo Baltazar Ebanga Ngonga ava inda imwe na perezida w'iki gihugu. Wakibaza uti: "Baltazar Ebanga Ngonga akora iki?" Uyu mugabo ashinzwe kumenya ese imitungo y'igihugu ikoreshwa ite. Akora mu kigo gishinzwe kugenzura imitungo y'igihugu cyangwa se imitungo ya leta, haba mu misoro no mu bindi bigiye bitandukanye. Ashinzwe kugenzura, ni umugenzuzi. Akorera mu kigo cyitwa ANIF. Ese kubera iki kuri uyu munsi mu binyamakuru ariwe uri kwandikwa? Uyu mugabo mu kwezi kwa cyenda muri uyu mwaka nibwo baje kuba batekereza ko ashobora kuba nawe ari mu bantu banyereza imitungo, dore ko kimwe mu kigo akoramo nacyo kiregwa ko gishobora kuba kinyereza imitungo. Uyu mugabo muri uku kwezi nibwo batangiye iperereza ryo kumenya niba koko ibyo batekereza ari ukuri cyangwa se ari ibinyoma. Ebanga Ngonga batangiye kumupererezaho bahereye mu biro bye, bakomeza bagera iwe mu rugo ubwo barimo baracukumbura. Wakibaza uti: "Byagenze gute?" Bageze ku ma CD ariho amavidewo, twavuga ko ni amavidewo yafataga ubwo yari arimo arasambana. Ese yasambanaga na bande? Uyu mugabo ari mu bagabo babarirwa abagore benshi yaryamanye nabo muri iki gihugu, haba abo bakorana, abagore b'abakozi bandi mu mirimo ya leta igiye itandukanye muri iki gihugu. Yaryamanye n'abakobwa benshi, aryamana n'abagore benshi. Yabikoraga ate rero? Uyu mugabo ubundi yiyambariraga agakabutura cyangwa yiyambariraga agapantaro kamwegereye cyane kagaragaza ubugabo bwe, kubera ko yari azi ko aribyo bikurura abagore. Nawe uko yakambaraga yageragezaga buryo ki igitsina cye kiri buze kuba kigaragara. Umugore wabaga yahageze nawe yagiraga amatsiko yo kumenya ese n'iki kirimo imbere, bitewe n'ubugari bw'igitsina cye cyangwa se n'ingano y'igitsina cye yakururaga benshi. Uyu mugabo hari umwe mu bagore, cyangwa se tumwite mu bakobwa, watanze inkuru ku kinyamakuru, ariko yirinze kuvuga amazina ye nyine kugira ngo mu buryo bw'umutekano. Arimo asobanura ukuntu byaje kuba byagenda kugira ngo aryamane nawe. Nuko byagenze nk'uko wabyumvishe. Yaje mu biro asanga uyu mugabo yiyambariye agapantaro kamwegereye cyane, agira amatsiko yo kureba ikiri imbere muri iyo pantaro. Si ibyo gusa uyu mugabo yakoze, kubera yuko uyu mugabo abagore yasambanyije ntabwo wababara, ni benshi cyane, haba abo bafitanye isano, abo twakwita nk'ababyara be, umugore wa murumuna we, abagore cyangwa se tuvuga abandi abo twakwita nk'abashiki be baturuka ku bandi babyeyi ise aba yaragiye abyara ku ruhande. Abo bose yagiye abisimama, yagiye abisasira. Uyu mugabo. Ibyo byose yabikoreraga mu biro bye, ariko ntabwo yafataga ku ngufu, kubera ko wamwangiraga yaramurekaga. Ibi byaje gutuma muri leta ya Guinea bavuga ko mu gihe umukozi runaka afatiwe mu biro ari gusambana, nta yandi mananiza, nta biganiro, azajya ahita yirukanwa biturutse kuri uyu mugabo bamwita Balthazar Ebanga Ngonga. Uyu mugabo yaryamanye n'abagore benshi. Tujya twumva ku bihe bya kera ngo hariho abagabo baryamanaga n'abagore benshi. Uyu we ntabwo baramubarira abagore afite. Byaje gutuma nyine atabwa muri yombi, ndetse bagashaka no kumenya abagore bose yaba yararyamanye nabo. Balthazar Ebanga Ngonga, ese uru rubanza rwe ruraza kugenda rute? Ruraza kurangira gute? Ari gushinjwa imitungo yanyereje, agashinjwa kuba yarasambanyije abagore, baba b'abapolisi, baba n'abandi bagiye bakomeye, nk'abo twakwita nk'abashiki ba perezida hafi aho ngaho rwose, mu miryango ikomeye y'aho ngaho iwabo, ntawe yakatiraga. Ibi ni bimwe mu biri kumuvugwaho, ni bimwe mu birego ari gushinjwa. Niba ari ubwa mbere wageze kuri iyi channel, ukaba umenye ko iyi nkuru ari ubwa mbere uyumvishe, kandi subscribe. Uyu yari Ebanga, cyangwa se umwite Balthazar Ebanga Ngonga. Ese mu rukiko bizagenda gute? Kugira ngo utazacikwa, nta kintu usabwa usibye gukanda subscribe. Hari indi nkuru iri guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, iyo niyo tugiye kurebera hamwe. Ntabwo turi butinde. Kanda subscribe kugira ngo iyi nkuru itaza kugucika nayo. Ndabakunda cyane.